hano duhari kugira ngo tuganire birasa naho bidusaba gusubira inyuma tukibuka ko gacaca yabaye tukibuka yuko yari yaje yifuza gutuma mu Rwanda rwongera guhagurukira ku butabera dukwiye gusobanukirwa yuko abanyarwanda batekereje gacaca ari uko ibyo babanje gukoresha babona bitagera ku musaruro bari biteze gacaca birangira ngo no mu mutu byari kuvugisha ukuri ugashyira hasi ugaseswa kuvugisha ukuri buriya rero no muri gacaca ijyanye n'ibya genocide nicyo cyari kigamijwe uwishe akaba yakwatura akavuga aho yishe uwiciwe nawe akavuga bamwiciye bari kuvuga ibintu uko bitari ni ukubanyamwongera bibi nabaye muri process ya gacaca hari igihe habaga harimo n'ubugome nkana ndibuka ko ndigeze kujya ku kibuye muri gacaca umuntu aravuga ngo nibyo hari abatutsi bamwe nishe ariko cyaha cya genocide sinkemera kubera yuko sinari kugambirira kubica sinari kubica sinari kubamara njyewe ngenyine muri gereza wagenda kujya kubabwira ibya gacaca ahubwo bagahita bahindura bo bakakubwira ibindi bishakiye wabonaga ko bari kubikora ku bushake kugira ngo batere trauma abacitse ku icumi guhakana umuntu yabishyira mu buryo butandukanye muri iyi minsi babishyira kuri za televiziyo kuri za YouTube n'ahandi ariko buriya ibijyanye no guhakana ni ibintu bidategurwa n'ababanditsi ahubwo ni ibintu bitegurwa n'abantu baba bakora genocide hakorwa iki kugira ngo urubyiruko uyu munsi kwacitse ku icumu turakomerezwa buri munsi kandi tugomba kubana n'abo bana bagenzi bacu baradukomeretsa hari n'abavuga ko nta genocide yabayeho habayeho intambara icya mbere ni ukubamenya ntibabahishire kandi amategeko arahari abihana beyond the suffering beyond the genocide turiho nabapfuye babayeho reka twe kubareba mu rupfu tubarebe n'ubuzima n'umurage badusigiye niyo mpamvu mbabwira ngo mubyandike nta wundi uzabibandikira kuko nta wundi bibabaje muzajye mutubaze tubabwire ibyo murandika